Uzi ko warakoze accident? None se ugiye ukora accident byagenze bite? Nuko byagenze, narayikoze, ndangije njya kwa muganga. Wakoze iki? Nakoze sida. Wakoze sida, ugiye kwa muganga, sida bigenze gute? Bampa imiti irakira. Bampaye imiti, sida irakira. Oya, ntabwo mbyumvishije. Ugiye kwa muganga bagize ute? Bambaye imiti, asida irakira. Sida irakira? Asida. Asida, asida, asida yahise ikira? None se ubwo ngubwo abantu bakubonaga urwaye sida babifataga gute? Hope ndo yarari sida. Nari narakoze sida. Warakoze sida, none se Hari ubwo ukuntu umuntu akoraga sida, yatwaye igare agwaga muri kaburimbo. Nari ndwaye igare ngwa muri kaburimbo, banguze asida. Ubu ukoze sida, ubu se abaganga bakuvuye iyo bakubazaga icyatumye ukora sida, ukoraga sida, byagendaga gute? Narababwiraga ngo nari ndwaye igare ngwa muri borodire. Ugwa muri borodire? Maze ukora? Ngoro asida. Wari uhetse iki se? Nari nitwaye ndi kwigira igare muri kaburimbo. Bwaya n'ubwa mbere se urangije ukora sida? Ino baranzi wanyu. Bakwita ndetse nino barakuzi. Amazina yanjye banyita Bizimana. Niko Bizima? Wundonze izina ryawe. Niko Bizima. Ninaha barakuzi? Cyane ino Siko baranzi. Kigali ari iwawe? Kigali ni iwanjye, ariko ndambaheruka kera. Baheruka kera? Hashize igihe kinini ndarahagera. Nk'igihe kigana gute? Ubwo ni ukuvuga koko umwaka mushya mukuru naguririye iwacu na Noheli. Umwaka mushya mukuru buri wawe na Noheli. None se ubwo umwaka muto uzawurira he? Mfata n'irangamuntu, uri kumva ko umaze igihe kitari gito. Wafashe irangamuntu. Nuko bimeze rero, ngiye kuzatanga udufaranga ngira 100,000. Barakugira 100,000? Nzahita ngenda nigurira intama iwacu nzorora. Inama nkazinga? Ahubwo 100,000 indamba zingahe? Nzagura intama ibiri, mpite ngenda nancuruza. Unacuruza? Uri kumva atari byo se? Nibyo kabisa. Nicyo ukesha Imana kuba yagucije sida? Agisida. Nta sida, nta sida. Agisida ni nicyo ukesha Imana kuba warayikije? Dushimira Imana. Nicyo nshimira Imana, ngashimira n'abaganga. Ukabashimira iki rero? Kubera bayingishije. None se Imana yarayigucishije, abaganga bakuvuraga, Imana yarayishimira iki? Ngiye ibintu by'Imana simbikunda. Urabyanga? Rimwe na rimwe njyaga gusenga, waba wariburiye akazi ukava ukunda Imana, ariko ndi Imana ukuntu nyikundaga, iyo ndi gushaka akazi nayo iba iri kumwe nanjye. Uri kumwe nawe. None se nimero zawe za telefone bazaza bagushyiraho 100 ni izihe? Ngiye kuzikunja ibe 1000. Andika 079. 079. 83. 83. 64. 64. 750. 750. Urahita ubonaho izina ryanjye. Izina ryawe harya ni irihe? Bizimana. Bizimana. Rero kuva Bizimana ukoze kino kiganiro, tugiye kujya abantu baza bagushyiraho amafaranga. Reka ndabyo bokora. Babikora. Ubundi uzabona ukuntu baraka. Babikora. Abaguha nk'akazi mucuruza tuno tuntu byaba bimeze gute? Utu ohe. Aho yazarutaga kubita. Reka Reka fate neza. ngafate ndebe aka kuntu nogacuruza, buzaba aramba ibihumbi bingana iki? Si ni byinshi. Nkaho baguha angahe wowe? Ngiye kuri jye wamba ngo 20,000. Nk'uduhumbi 20? Ntiwambaye tose. Wabahaye tu, wabahaye. Mbaye n'umwaka mukuru. N'umwaka mukuru, ariko umwaka mupya. Hoya, abagabo umwaka mukuru n'umwaka mushya. Haba mu mwaka mukuru, umwaka mupya, mushya. Dore ibintu by'ubugeni ibiki hano, ndabona ibyo dukora, ahubwo twishimiye no guhura nawe, Bizima. Nanjye nari mbakumbuye. Uzi ko tugerukana urwaye sida? Wewe umaze uteze? Sha, nari nkomeye. Nanjye ndona ari ngweroka ngweruka uri inzobe, none wabaye igikara. Sha, nabaye igikara nyine, iminsi yangezeho n'izuba ryo muri Kigali n'inzara yateye, inzara irangije igira igikara. Si impamvu njyewe ikintu nibazaga ni ikintu kimwe. Ndumvaga ngo i Kigali hatuye ababosi gusa, kuki batambaga akazi? Kigali ahubwo wa mugani, kuki bataguha akazi kandi hatuye abakire gusa? None ubu ngubu wavuye Nyabugogo ni iki, n'amaguru? Naje ari z'akazi, ababosi bamwe bakavuga ngo ndobonyizera, kandi njye ikintu mba nifuza gukora ni ukugenda ngikorera akazi amezi 5 ngitaye. Ukitahira mu rugo. 100,000 ubibonye. 100,000 ubibonye. None se 100,000. Umubosi yaguhembera rimwe cyangwa buri kwezi agenda yaguha ukayabika? Hoya, bosi uzajya arambikira amezi 5 gagashira, ubundi akatumba ngimanukira. Ewana. Nimanukira. Yewe, ese ubu ngubu nta mugore usize mu cyaro? Byaha by'abagore ndono bijyamo nganuke. Wenda se umugore nzamushaka mbonye 100,000. 100,000 uzajya ushaka umugore ugure n'intama 2. Nzagura intama 2 n'induza n'indangiza, nzajya ndaziragira najunga akabutike. Niba unacuruza akabutike. Arega kuba ku isi ni ubwenge. Ni ubwenge. None se ababosi nimba baranyimye akazi, uri kumva bizagenda? Nese ubu ngubu waraye he? Njyewe nacumbikishije. Bacumbikishije? Bacumbikishije he? Hamwe n'umusekirite. Hagana he? Niriya kurara imihanda igerekeranye. Hari imihanda igerekeranye. Umusekirite aravuga ati ngwino twiryamire hano. Ninjye wabimubwiye. Arakwemeza se? Ibyotsi byari biri kunyica, ngo ndamubwiye ati reka mbe nijyamiye mani. Kurya se? Kajya njyewe se ukuntu ujya kari ibintu biba bitoroshye. Rimwe nabonye ikiyede mba ndariye, nazanye n'udufaranga tutarashira nitwo naringije, ariko ubu twashize. Ubu ngubu ugiye guhiga ikindi kiyede? Ninda kibona akagenda mu mabuja ngurira ibiryo. Nutakibona urashaka umumabuja ukugurira ibiryo? Ndamubona ariko. Ariko umuntu ukugurira ibiryo umushimira iki? Njyewe ni ukumushimagiza nkanamutakagiza. Ubwo se akugurira ibiryo akubwira ngo umbere umugabo? Njyewe se? Agahita akubera umugore. Yesu nogenda nkurikiye ibiryo. Rakare. Noneho nkurikira ibiryo. Ako gashyire hariya katavunika. Oya, aka ni akana kanjye. Ni akana? Oya, ntabwo ugenda ukurikiye, ntabwo ugenda ukurikiye ibiryo gusa. Njyewe si ko mba nkurikiye akazi. None se ubwo aguhaye akazi ko kubinoza, si wahita ukongera ugakora sida? Agisida. Ushaka kongera ugakora agisida? Yombi ibintu nkabifaranga binoza. Iyo ukabinoza ni bya bindi nyine bimwe by'abapapa. Kandi njyewe ndaho umupapa. Nyine n'abasore nabo barabinoza. Nyine abasore barabinozaga ariko babandi bafite ubwanwa. None se wowe ntabwo binoza ko nta bwanwa ufite? Ukuntu nobinoza mbonye 100,000 nibwo byonoga neza. None se ubwo urumva ubwanwa bwawe bwaje kandi wahuye n'umumabuja? None se kandi umumabuja ayaguhaye uwo munsi, muri uwo munsi akaba aguhaye ibyo 100,000, ukavuga ngo tugiye kubinoza ngo muryamane, akamfata ku ngufu. Yambagwa gufata ku ngufu, yaguhaye 100,000, se ubwo urumva bagufashe ku ngufu? Mbaye 100,000 nokemera. Si waba se wakuze? Uri kuvuga utyo uri kumva umugore ari we wabikwibwirira. Hari abagore, umugore uba ukubona akagukunda, muri kugukunda akahita akujyana muri amuru sikorere nyine, tumukahita muha abanyeshuri, yari akuze kukuruta agahita nabo umwana. Reka nta mugore wabikora. Umugore wabikora asabagaho. Ndawe. Ubu bubeshye. Umugore kaba ari umugore si nyine wabyaye. None se n'umukobwa ariko aba ari umugore? Ugifite kinini. Ariko nta mukobwa wakwemera nta dufaranga na dukufite. Nawe? Nicyo ushimira Imana? Njye uko ndi gushimira Imana ni uko meze utya, nkaba naraje i Kigali kandi nta kibazo nagize, ariko nyine naje gushaka akazi, ngomeje kwizera nzakabona. Ukomeje kwizera uzakabona. Icya mbere ni icyizere wanjye. Nk'ubu ngubu igihe wakoraga agisida watekerezaga iki? Nari ndi mu kwiga igare. None se wagiye muri koma bakwambika bya bintu bashyira mu mazuru no mu kanwa? Hoya. Banyambitse serumu gusa. Nese ubu ngubu ku gitanda ntabwo winyariraga ukaninera? Reka da, njye icyo gihe nubwo nakoze sida nawe mfite ubwenge. Nakoze sida ariko nawe mfite ubwenge. Wari ufite ubwenge? Narabyukaga nkajya kunyara. Kunyasa? Kunyara two nkajya nicaye muri wese. Ziriya wese ziko zadangaje. Umuntu ni ukujya yicaye. Ndumbaza. Njye nageze mu bwa mbere ndambaza umuganga. Ngo mbe ibi ni ibiki? Arambwira ngo ni wese. Kiriya cyumweru nyine reba cyumweru cyotetse ari. Cyumweru urangije kunyamo urakandaga amazi guke bikaba biragiye. Nese ngo ntabwo agiyemo bwa mbere ugakarabiramo? Nari ngiye gukarabiramo barambuza. Cyangwa wowe ugiye kuyanywa ahubwo? Reka da. Hasi jewe. Oya none se nimba utari ukizi kandi ukabona gisa umweru dede kandi na muganga atari yakikubwiye ukaba rugiye gukaramiramo ubwo cyari kuri kizaso wari bunywe. Mani ngiye kumbaza ibibazo byinshi ndwaye gripe kandi ndikumva bimwira biri ku. Urwaye gripe bimwira biri kukurya kubera ibibazo byinshi. Oya uraho ari imbeho. Imbeho niyo ibiteraga. Ubu imbeho yakwishe. Nibaza ukuntu nzatanda n'udumbijana bikanyobora. None umaze igihe kingana iki Kigali? Kigali siko nageze bwa mbere ngataha nkajya gufata irangamuntu vuga nyikwereke. Igitwereke turebe. Hera reka nyikwereke. Irangamuntu. Ndayibona sira. Ngiye. Turi kuyibona. Indangamuntu reka ture kunanditseho. Niya pe ntabwo tubeshye. Ni yawe pe. Ahubwo akazi urakabona. Ndakabonye. Urakabonye. Abakire benshi barakubaza irangamuntu. Nubundi ba boss benshi bakubazaga ibyo. Ni irangamuntu. Umuntu ukozaga ibintu umubwira ndanayigura ndanakagura. Rero ubwo ngubu ugiye kugipfira mu masite. Ugenda ukomanga ku bipangu. Mu masite? Irani mu masite. Amasite uzi ibyo ari byo? Ndabyo. Ni ahantu hari amazu nyine agerekanyije y'abakikaritsiye z'abakire gusa. Mu magorofa. Mu magorofa. N'amakadasiteri no mu macurama. Agasari. Kuva nabongeye kubona amazu menshi gagerekeranyije. Ariko ndari ibyo gusa. Nahuye n'imihanda igerekeranye. Wayibonye se imihanda igerekeranye? Nayibonye. Wigeze ugenda hejuru se? Naciye munsi yabo. Utukomeza. Navuze ati hejuru. Nuko. Navuze ati nese nubwo mbere ubonye imihanda igerekeranyije? Ubwa mbere. Nayanze izungurukaga nahagaze ku musozi mba ndayibonye. Amayi. Uri kumva byo. Ni ikihe kintu ukundira Kigali se? Kigali se njyewe nyikundira mpike. Bwa mbere ko naje gushakamo akazi kakabura kindu nyangiraga. Kandi kera mu rugo ntarahagera. Donabonaga na donararaga hanze. Wararaga hanze utarabona iwanyu? Hoya, nkiri mu rugo naryamaga mu nzu. Ngambara ipantaro rimwe ejo nkayijugunya. Ariko ubu nsigaye nyambara n'icyumweru ndaroga. N'amezi n'atatu. Uzi ko no kumara iminsi 5 ndaroga, uwo bimenya ute? Ntabyo wamenya. Ubwo se ntabwo umwanda uba uri kukurya? Njyewe se ubuze umwanda gonjye ute? Ukunda umva ameza igihe ntubona igishanga. Ariko cya kindi kiba kigomeye. Ndagenda ngogamo ngifi. Uzi no koga se buriya? Nk'ifi? Oho. Ugira inyogo yawe noneho nk'iyifi. Byari uburyo nogamo ukabona ndabangutse. Urabangutse. Ubwo se ubwogamo gute ubwo buryo? Njyewe njyaga kogera hafi y'iwacu. Hafi y'iwanyu hari ikiyaga bita gute? Cya Kivu. Cya Kivu urakivuze uko yoyigamo? Cyangwa uko uyigiyemo ugwamo? Oya. Iyo uri kwigira muri koga uragenda gukogera ku nkengero zaho. Sawa ntari ubwo turi kumwe reka mbe nkuretse. Ndetse ntacyo bitwaye. Ariko nawe rero ndumbaza ibibazo byinshi ndakandu mbaye. Ndakandu nguhaye. Ndanakazi uri kundangira. Nyine nahise nkurajyana usaka akazi kari hano hari amagorofa. Hari amagorofa sikaba aho bose gusa bapfa kukaguha. Bakaguha nuko utabishaka. Ugiye kubanuka uyu muhanda. Umvishije? Ukomeze ugere Karembure mu ibambiro ahantu ari santere. Karembo. Mu ibambiro. Ukomeze urahita ubona ibizu binini bigerekeranyije byinshi. Yewe ugenda ukomaga muri biriya bipangu b'aka kazi. Sinkurangiye? Nibyo urandabwe. Manu uri umuti kabisa. Sawa rero ikozeyo tu.